Vamos com flash. Não, Mwihangane. Mwabiyamvuna. Nukuri rero se mwana wanjye. Ubumbotse iki? Mama, it's okay. Nakunze. Icyo ngomba gukora rero uko mbyumva. Yes, mom. Nuko wakongera ugasubira mu ishuri ukagenda ukarangizwa. Kuko ntaho uzabona akazi. Utarize nkoreje kwiga udafite diplome ahasigaye ukomeze ukore ututuraka mwana wanjye dore ibi byose ni wowe umaze kubingezaho mama kwiga kwiga ariko reba rinka ugi telefone byihore rinka ndumva n'umushaka ko namvugiye ku ruhande ibindi bintu bidashobora rinka yakoze exit ari muri tegure kugira ngo atsinde kaminuza kandi turamuzi mu muhanga azaba afite ayo manota ndetse afite igihe cyo kumwitaho nawe azaba akeneye utuntu twinshi tw'abakobwa kugira ngo atajya no kumurinda wenda agiye mu wa kabiri kaminuza nanjye nasubira inyuma ngo ajye kurangiza wa mwaka nkiga ndetse afite igihe ariko it's okay nta kibazo bizakunda n'ubundi imyaka yose tubayeho gutya kandi tubayeho neza turatuje nta kibazo nacyo twaje kari ukugenda uzanire musaza wawe urebe
kimuramira wawe kiburamira niko wansumiriza amazi ndumva mfite inyota cyane ndi mwana wanjye ndababaye mamutsuke nta kibazo bimubara nakundi nyine niko bigomba kugenda ndani bro I'm sorry uri murumuna wanjye ndi mukuru wawe kandi ndagukunda pe ariko nawe bigomba guhindura ugatekereza ukareba ko nanjye washyikira wamfasha ukumva kukubwira nabi narundi rwango ni uburibwe mafite ibintu byose mba naciyemo nibyo naciyemo niki nakubona uri aho ngaho nawe iyo diporome ntacyo nikoresha mba mbabaye byibuze udashaka ikintu wakora tekereza icyo wayikoresha basi tuzi unashyigikire dufashe mama na mushiki wacu umuryango wacu ukomeye utere imbere ako ibyo kwirirwa uri aho ngaho mu matabi no mu rubyiruko udafite icyo rukumariye nabyo birambabaza nari mubwiye nabi naho ndi gushaka amafite narundi rwango Derek nanjye no kwihamagara amazina kubera gucanga ikibazo kubera ukuntu ibintu bihamagara neza Dani njye mbwire Linka umwibutsa nzana amazi ndabona yatunze sinzi ibintu abanje kujya mu kandi ifite inyota yihuta ahubwo se ahubwo doxi narubwira ko narajyanye nijoro wakabona imana ni ubuzima kabisa oya niba wakubwira doxi neza njye maze kumufata inshuro zirenze enye dore ubu si ubuzima cyasaze bite mbona abantu ujye kayesha Ikakana ka. Mano no ngango wombe jewe si. Ntarwo ndi kureba muzi. Kandi mano. Ngango arumugiro kwereka. Hayi mano no byanya bya bindi. Nakoreba. Rese mwana. Je Imani ifashishe. Ngo ngo ngagira Imani. Ka ni karibu. Nta nzi vuba buru. Nizago bana. Zabiri. Mani genda shonje mani giye guhaha we fata tutu video tuze mese wakwipita kabikora se mani kono mvanje wapi mani wapi se abuka tujye mani abuka tujye zare wa video rero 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 kujye ko zare wa video turaje hatu turaje shamani no no even rero va mash uva umbe gitu ugiye kurya ya tuzasubira mani genda shonje fo no no ugiye gute eh fo Pablo mu kazi nimugoroba mu kigabo ye nakoreye pura Rero umva mwe gitondo Unawa hagenye wafata phone sine nikore kina gombaga kuza kukureba Usanze nahari basanga bano bahongo byaje ndabe Seri kibaze abavandi mwe bawe Mbira baby Yubira na mama Please Nesse computador fone,
Let's go to Funa, dear. I'm going to be a good one. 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 I'm going to Sister, I was not sure.
Yo, actually, there's a bit of substance. Hey, man. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm not sure what I'm doing.
Shall you have a sufficient room for any chair? I got a good one. I said, look at Sanangelo Vemuru. I couldn't wood once to look at him. Shall we have to? Not really, not really. I'm going to go to the house. I'm going to go to Thank you.